Krishna Jimana Datta Namana Narutanga Tibu Ine Parimandachu Jesu Christu Nurukundar Vimana Datta Nubusavane Kromutanga Tibu Garalina Amen. Jesu Christa Kuskibabandi Mne. Kuri iki cyumweru cyahuriranye n'umunsi wo guhimbaza ubutumwa bigenewe abakristu ku munsi mukuru w'abarayiki ku itariki 9/2024. Turaza kugira umwanya wo gutega amatwi inyigisho y'uyu munsi, ariyo nsanganyamatsiko igira iti: Imana y'isoko y'amizero nibuzuzemo ihirwe ryose n'amahoro mu kwemera. Imana y'isoko y'amizero nibuzuze mihirwe ryose n'amahoro ukwemera. Mushobora kwibaza muti umurayiki ni muntu ki? Umurayiki ni nde? Umurayiki ni umukristo wabatijwe utari mu nzego za gisasiridoti nyobozi, utari umwepiskopi, utari umupadiri, utari n'umudiyakoni, sibyo? Yego, usibye njyewe gusa, abasigaye mwese muri abarayiki, kandi rwose mbifurije umunsi mwiza. Mwihe amashyi rwose. Twifurije rero umunsi mwiza ku bakristo bose bo mu Rwanda ndetse no ku isi hose, cyane cyane abagira uruhare mu kubaka ingoma y'Imana no kuri iyi si. Ngira ngo abapadiri bonyine babaye baraho ngaho mudahari, ngira ngo ntago byajya kuryoha cyane, sibyo? Natwe turi abakirisito birumvikana, ariko muri mwebwe hatorwamo abajya kwiyemeza kuba abapadiri kugira ngo bashingwe ya mirimo itatu: kwigisha, gutagatifuza no kuyobora imbaga. Mwebwe sibyo? Kuko rero mwatwifurije umunsi mwiza kwa kane mutagatifu ku iremwa ry'Ukaristiya n'iremwa ry'iki ry'ubusaseridoti, kandi mukadusabira natwe uyu munsi. Turibuka ko uyu munsi ari uwanyu, dutore igitambo cy'Ukaristiya tubasabira kugira ngo Nyagasani ahindure ibyanze guhinduka. N'amasomo tuza twumva, isomo rya mbere ivanjiri ndetse n'irya kabiri, turaza kumva umugabo bita Adamu na Eva. Adamu na nde? Na Eva. Turebe ukuntu bemeye gusukwa ariko bakitana ba mwana. Ati ibi ni ibiki wakoze? Si uyu mugore se wanshyize imbere wampaye nkarya? Babaza umugore ati byageze gute? Ni inzoka yameze ubwenge, akandi kose kabaye ni Satani. Inzoka isobanura nde? Shitani. Kwa kunda abantu bakora icyaha abakanga gukemera ngo ni Satani rwose wabikoze. Satani ni mubi cyane. Yego, ariko nyamara nibakiza kwemera uruhare rwabo, twaracumbuye, twabaye imbwa, Mana tubabarire, ngira ngo nta kibazo cyari kuvuka. Ariko bakomeje kunangira iki? Umutima, kandi bafunga umutwe. Si uyu mugore washyize imbere, si iriya nzoka? Yego, ariko isomo ry'uyu munsi rya mbere riraza kurangira n'ubundi. Imana idateranya umuryango wayo ahubwo ije kugira gute? Kuwukiza. Ije kugira gute? Ndagira ngo nanjye uyu munsi nze kuyamanika amaboko uti Nyagasani tutari kumwe ntacyo nakishoborera. Wa mugabo n'umugore we muranga mutari kumwe n'Imana ntacyo mwagira gute? Ntacyo mwagira. Niyo mpamvu muzahora mushwana, kubera ko nta n'umwe ushobora kwemera ko ari umunyantege nkeya. Si uyu mugore, si uyu mugabo, saba abana, saba ababyeyi, ugasanga abantu bose bitana ba mwana. Ariko ntabwo twaheranye n'ibyo ngibyo Adamu na Eva ba kera, ngira ngo twaronse mu isezerano rishya. Adamu mushya na Eva mushya ni Yezu nande? Na Bikira Mariya. Bikira Mariya wavuze yego maze akemera kutubyarira Umukiza n'Umucunguzi wacu Yezu Kristu. Ndagira ngo rero tuza kumva amasomo, muze kubizirikana neza, mutekereze ko nanjye ndi umunyantege nke, nanjye ndi iki? Ndi umunyabyaha, maze niringire impuhwe z'iki? Impuhwe z'Imana muri Yezu Kristu. Baje kumubwira ati Yezu n'umubyeyi wawe n'iwacu Bikira Mariya hafi yanyu, tuzagira ibyishimo kandi tuzabasha gutsinda umwanzi Sekibi. Mwese rero mbifurije umunsi mwiza, uyu munsi mugire ibyishimo. Yego, uyu munsi Yesu mumwereke ibyanyu byose, cyane cyane biriya bibagora. Turabizi imiryango y'iki gihe irugarijwe n'amakimbirane n'inzangano n'ibiki byose. Ndabeshya?
uyu munsi uza kuvuga ati Yesu ndagutumiye mu muryango wanjye kugira ngo njye n'abanjye bose tubashe kugira ibyishimo ubwumvikane ndetse n'amahoro. Umunsi mwiza rero kuri mwese. Njye rwose niyemeje kubasabira by'umwihariko uyu munsi, ariko tujye duhora dusabirana kugira ngo Nyagasare aduhe ibyishimo n'ibyiza bimukomokaho.